bakunzi bacu turabasuhuje aho merereye mu mande zose z'isi turabakunda cyane kora n'amacano agiye atandukanye tujye gukoreraho iki kiganiro amen amen umeze gute imana ifite PS Cloude arayatwibwirira kuko ngewe yose nago nafashe mu mutwe turahera ku ikaze TV Rwanda agasaro TV kiranuka TV urugendo TV umugambi w'Imana zamuka TV hanyuma gakiza TV yindi ni impa impemburo oya impanuro nizo zizacu so zarangiye zarangiye akubwiza ukuri Karosi TV show na aha very good Karosi TV show akubwiza ukuri ariko president rero hano president na agasaro vice president urugendo hanyuma oya urugendo ni president urugendo ni president reka tumugire president very kuko urugendo nta nkoko nta nkoko kazi bike sacu hari uremewe urugendo uremewe eh nta nkoko kazi bika isacu hari hanyuma umunyamabanga mukuru ngo ni impanuro ano mwanditsi ngo ni graphie umwanditsi naga ni graphie urukika ariko batagira ngo nibyo Ikaze. Ikaze TV Rwanda. Aya, ikaze byo. Ikaze ni trezoriye. Damu twikomereze ikiganiro. Twikomereze. Pastor meze neza. Meze neza shuti yanjye. Meze fresh. Urase kukanarira ko. Kwizera vuye muri sport. Ndabona afite fresh. Nawe uva ku rukiko. Rwa uravyo baza uvuse ahubwo ndumva jiste yaragendera n'umwuka wera w'Imana oye yagende uvuse baza uvuse baza uvuse nduvuga ngo jiste nibo bizi neza jiste yaravuze ngo ayo mafaranga yo kwa Sarongo bayanyihereye nyuma yaho avuga na Sarongo kuri telefone Sarongo aramwemerera arambwira ati tugiye kureba niba ari njye matawaza cyangwa se twagusanga irunda iyo tuye muri kamonyi za gihara Sarunga bishyira muri bije amaze kubishyira muri bije yuzuza veriti furu tank yo kuzajya irunda afata nagahire afata na pickup yo kuzapakira mu muceri buri kintu cyose n'umuryango we bakazajya gusura umuryango wa Sarongo ukajya gusura umuryango wa Jiste noneho rero ya telefone bavuganiragaho jaja za Sarongo zahise zinjira muri Jiste niyo mpamvu wana Jiste jaja zaramufashe sa uribuka ko Jiste yavuze ati nimubone maze kuvuga ku muntu wari we wese Jiste yaravuze ati nimubone nongeye kuvuga ku muntu wari we wese muzamenye ko nasaze siko yavuze ati nzaba ntakiri umukozi w'Imana akagukubita ku mabuno abanza wumvise banze banzurekese banzurekese noneho Sarongo yamuteyemo kuko yabeshe Sarongo oya sekare ngine banza wumve akubiswe wowe banza wumve se Sarongo yamwohereje jaja winjaga kwa Sarongo banza wumve ngine niba ari Sarongo none se ko zitaje none se jaja ko zitaje wa jaja nize zagukubise dore jaja zambere za Sarongo rero zamutwaye bwa mbere zamuhereje kubona na Theogene nibishaka yega wabyumvise neza nuvuga ngo jaja za nibishaka korodo wabyumvise neza nabasafite jaja nibishaka Theogene ntabwo abonye igikote yaheze yambara shagerero abantu wabijemo guseka se nazi ko biri buze makuri oya guseka bizana mara yibye n'indi zamo siyo urumva wewe wowe gikote nibishaka yambaye azana umwironyi ngo ni kuri Sarongo naho bigenze warabonye umwironyi cyane hawa bonye yakariye uvugije ari kumwe na Jiste mwarabonye nti umva mwarabonye nti mwabonye Cloude winjana Peter Peter umwironyi warabonye nibishaka wabonye hemba rivuza cyane ntabwo wabibonye aha nta utarabibonye bivuze iki rero na Sarongo umva na Sarongo mwabonye ko ari umupasteri utwa gisagara wigeze kujya amanura amahembe kwa Sarongo mwarabonye na nibishaka rero mwabonye ko yarafite ihembe mu kiganiro ariko Cloude uri kunkatisha unjyana hirya nakubaje iki ikibazo cy'inkoni wakubise Jiste yakuye imyuka mibi kwa nibishaka
Ibyo bintu ziko bigize icyaha ariko. Oya, ntabwo bigize icyaha. Hanyuma Pastor Claude tugira. Kubera ko gero gusenga kwanje nibanza uve nibishaka yavuze ko ukwezi kumeza kuba senya urugo nkavamo. Hangara. Claude uretse gato tukira kuri Sarungu. Amakuru agenda ngo amatwi ashobora ko atari nange wa mbere ko bivugwa ko ushobora kuba ufite akazi ko kwamamaza Sarungu. Kubera ko ngo ibigano byose ukora ngo Sarungu ukunda kumuvugamo cyane. Ngo uretse gato ngo ni technique yo kumwamamaza ahubwo ngo mu buryo ngo bushobora kuba ari negative. Cyo buri negative. None se. Ariko ngo ukakunda kumenshoninga cyane mu biganiro. Ibyo bintu aba bivuga aba. Impamvu? Aho tubihereye. Juste yasabye umuceri Sarungu. Sarungu abishyira muri bije. Wo guha umuceri juste. Niba mubyibuka neza bari vuganiye kuri baravuganye ntibavuganye none se kankubaze oya baravuganye ntibavuganye baravuganye baravuganye kuri telefone Sarungu yemera kumuha buretse gato niyo mpamvu ukunda kumuvugaho cyane oya impamvu ko mu biganiro by'iyi minsi oya ndimo ndababwira tuje kuri juste urumva mbere yuko juste mbere yuko Sarungu yemerera inkunga juste niwe wahamagaye Sarungu oya ariko yari yabyemereye kwa gasaro yari yavuze ngo ayo mafaranga bayamwihereye kwa Sarungu ndabyumva ikibazo turiho turi kukubaza yego juste yagukubise haje umuceri haje yuko yanze inkunga za Sarungu ubundi urumva Sarungu hari icyo yahombye dore impamvu rero umva nyine umva nkubwire Sarungu yavuze ngo juste yavuze ngo ntazongera kuvuga ku bantu ngiye gutuma avuga noneho ku bantu yavugiye he inde Sarungu wabonye ikintu twakoranye ejo bundi nakirebye niba utarakibonye rero buriya rero yaravuze ati niba juste ati juste ntabwo ari bukizwe nta gakiza afite ikimenyetso mugiye kubona agaruka yongera avuge ku bantu nyuma yuko avuze baze umva se nabonye ukubitwa kandi cyabonye akuvuga oya nta ingo ni yanjye baze umva nyine ahubwo buriya baze umva se iri imyuka mibi yicaranye na nibishaka Togene wabyumvise yicaranye na nibishaka Togene afata impuzi ihembe ngo yarari bwo risiga juste no juste aho byakabaye kwihana kwa juste bihinduka agarutse rwana agaruka rwana wabyumvise rero buriya murena ubuse koko tuye tubwizanya ukuri nigeze ari ugufata inkoni ngo urimo urakubita umuntu ubigambiriye biriya bigize icyaha kuko yagambiriye kunkubita kuko yagambiriye kunkubita amabuno yatose kumva nawe yarankubise biriya rero ntebe biriya ntibyemewe witegereje izo wariye none se wabonye wakubiswe nk'iza gacye ugereranyije uburyo nagiye gusengera kanyarira nikorera amabuye turagenda ibanza wumve se nyine nikorera amabuye muri aseka undi nawe yafashe inkoni yo kunkubita akuzitagura urumva neza yafashe inkoni yo kunkubita anatura n'amazina yanjye ko arimo arankubita nuvuga ngo yabigambiriye ese ubundi agukubitiraga iki nyine ni imyuka mibi yamuhanzeho oya we wumva agukubita yakubwiraga ko ari kukuzizi afite imyuka mibi juste oya uko biri kose kuva yava mu kiganiro kubanza ko ngo kuba yatinyuka kuvuga ijambo nka ririya ngo umupasiteri ngo ni ukuba ko yasebeje abagabo bose kuko yabikoresheje ngo ibice byo hasi njye nashatse gusubiramo kandi juste wibuke ko yabikubise hasi igihe yakoraga impanuka yabikubise hasi no kugukubita bifite akazambara amezi atandatu kugukubita bifite ishingiro aratubwira akazambara amezi atandatu kandi juste nagukubita yaravuze akazambara amezi atandatu atongeye guhinga umurima none se urumva urumva yakoze ikosa ahubwo kugeza ubu murasaba imbabazi baza wumve se biraba icyo wavuze byahise bimubabaza yahise yibuka yibutse yibutse abikubita hasi hariya rero cyangwa kukubita ntabwo ari imyuka mibi jisi reka mbaze nkubwire hariya rero kuva yahura na nibisha kuva yahura na nibisha erega jisite muribuka mwibuke ko ntabwo yagukubise jisite wa mbere twari dufite yarahindutse mwabyumva neza arihana oya kada yihariye atese yihariye kuvuga ku bantu burake yaragarutse ati korode none se ari je wavuze gusa nawe wafashe inkoni ubwo uwakosheje ndinde none se pastor banza wumve se nyemera ngo bazikibaze abantu bareba iyi ntebe tuvuge wowe umbwiye amagambo gusa noneho giye nego yewe ndayikoye ngo tugire gusa urabona juste yashyize mu bikorwa
urabona Jisite yashize mu bikorwa ngo nibarebe iki Jisite yashize mu bikorwa ashize mu bikorwa yarate yafashe ngo ni kameramani nago ari kukura urabyumva neza gira nyina bakameramani Jisite yafashe ngo ni arakubita nuvuga ngo ari je bavuze gusa kandi narahuguraga muri uko guhugura rero warangije yafashe ngo narakubita mu yandi magambo nk'uburamutse ubwiye ijambo ugafatiyo ni ariko noneho ngiye ngafatiye intebe n'urugero nifasha nyigisho urumva iyi nifasha nyigisho noneho ngafatiye intebe nkayi gukubita ubwo urumva ari je nawe ninde ufite icyaha ukoze icyaha ndabona ari wowe kubera ko ari wowe uteruye inkoni intebe yo kumuvuta urabona Sandrine ari yifashe kwiterura urumva nuba ngo ubungubu naba ngize ubwo urihoreye mbese muri make oya ntabwo nihoreye ntabyo nkoze gende nifasha nyigisho urumva rero we yafashe inkoni je naravuze wagerekaho gufata inkoni aranakubita nawe haravuze gato ariko ngiye intebe yishyire ku mutwe oya ntabwo nabikora kandi urayimuhonze nawe oya ntabyo nakora ariko Ezekiel rero dukunda teye ifasha nyigisho ni technique yo kuvuga ngo nangiye intebe ndayifashe ndayiguhonze wankubise inkoni ngereka ngo ukubite intebe nkuko yakubise amani ahubwo Jisite nkuko reka yarari hasi reka muhi intebe iyi intebe ndayimwaturiho ngo azayicareho imana imukure ku cyavu imwicarikanye imwicarike ku ntebe oya y'icyubahiro reka tujye kuri detail by detail uvuze biriya bice ibice bihese biriya nawe wavuze urabizi kandi umenye ko wihanye nawe batiku n'abadukurikiye barabizi umunsi ndi mu kazi nge ndi mu kazi noneho uyu muvandimwe biriya bice yumva afite n'amarangamutima biramubabaza afatiye abatrika nkuri tatubwe ko yagiye kwa muganga yakoze accident ari kuri moto yego ajya no kwa muganga arangije natubwiye yuko technique diru icyo byabaye kura ntagari ukubivuga kuri tubanze ku cyamubabaje urumva technique diru yatubwiye ko yaranabitangaje ku rugendo TV kuri kamera aravuga ati amezi n'atandatu ashobora kurangira ubasigaye nk'abiri kuva koza accident katubanze twumve so urumva rero Jisite nawe afite ikibazo gikomeye nyumvira hari inyuma abakameramani banyu batwe bati urumva nabo ni abantu babivugiye mu kiganiro yabivugiye mu kiganiro urumva nabo bakameramani bafite ibitekerezo byabo bagomba akakuru kose kavuga kuri ibi bice reba ukuntu yarize yasutse amarira koko niyo mpamvu navuze ngo umwana akwiye kuba uzi ko anasutse amarira oya niko bimeze urumva ni umunezero mbafite mu kiganiro ngeyo nezerewe ni ukubigenda mbabaye hari igihe mbabara niba ubabaye senga unezerewe ririmbira imana umunezero rero nibyo ariko rero Jisite rero ntabwo yigeze yihana oya banza wumve Jisite ntabwo arigera yihana icya kabiri yarayavuze ngo isezerano rishya ntiryemewe pasiteri muzima aratura akavuga ngo isezerano rya bibiliya rishya ngo isezerano rya kera ntiryemewe manuka hepfo utange wiyereke umutambyi utange n'ituro nk'uko byategetswe n'umuhanuzi Mose kandi Mose ni isezerano rya kera hanyuma nanone ijambo rikongera kagaruka mu byakoze n'umwe ngo Yesaya mwandyaryamwe muri Mateyo 15 umurongo wa 6 ngo mwandyaryamwe ubwoko bushimisha iminwa kuko imitima yabo imbakure basengera ubusa kuko inyigisho zabo ari amategeko y'abantu ngo Yesaya yahanuye ibyanyu neza Yesaya isezerano rya kera ariko Jisite yatuye aravuga ngo isezerano rya kera ntiryeme ubwo se urumva kiri pasiteri wowe umuntu wasengewe na nibishaka akamuvugiriza ahita rumbeti akazana ibintu ze niba kiriya kintu yaragikwere nibishaka ngo nimuzane iryo kote rya gishya igikote kigize ukuntu yaragize akazana ihembe niba ari ihembe ngo wabyumvise yapfukamisha Jisite ubwo se urumva ubundi umuntu wese ugowe ntawe utamupfukamije icyane rwuke ko Jisite yari afite ikibazo gikomeye cyo gutinya urupfu none se kuro tukiri aho buretse na kamarade yaramupfukamije ndabona uwo mubwiza ukuri uwo Jisite ni pasiteri ubundi ni iki iyo hapi umva kuro pasiteri wihakana bibiliya se reka nguhe bibiliya yesu
yafashe urugero nk'urwo Juste ari gukora Atesi. Kuri bene se babakristo yafashe umwanya yoza ibirenge by'intumwa oya wigeze ubona Yesu apfukamira Belizaburi cyangwa Belizabu abantu bakora kamarada si Belizaburi ndetse na nibishaka ntago ari Belizaburi uziko kamarada aruta nibishaka oya se kandi kamarade na nibishaka na abantu babiri batandukanye akosekoro nk'ubu umuntu aje akagupfukamira baza wumve nibishaka koresha technique z'ubuhanuzi bwo bw'ibikangisho icyo bita ibikangisho watuma nkwibutsa uburyo wanteruye nibe nange undeka ngagupfukamira wewe hari se ko nagutera agatwikinira hariya twahikinira wese ko twikinira ariko kamarade we ariko nibishaka prito kamarade aremewe ariko nibishaka ariko kamarade yanyemereye isuti Yanyemere isuti mumushake mukoresha ikiganiro twagize intego ku rukiko ko namanuka menya nange ngafite aha pasi n'ufite ikiganiro nyirizina umva nkubwire kuro amakuru numvise kandi neze keresha no kuba yasi nuko atayavuga ngo nuko umugore wa Juste ari we wanze ngo ntago ngiye nshobora kwemera ko nafashwa n'umupfumu umugore wa Juste yego none si minsi yose Juste yabivugaga ntabwo umugore yarabizi koko ariko urabona hariya byari bigiye mu nuzi byari bigiye mu kujya mu bikorwa rero buriya Sandrina ibintu byose ubuse amafaranga twakira amafaranga utuye muri alimentation bakatugarurira muri banke baraduhe tuba tuzi ngo ninde aho ni ahandi yo mpasuzumye nsanga koko waba warafashe ikiraka cyo kwamamaza namamaza ndese namamaza kubera ko uhita utanga ingero kandi ugashaka kumvikanisha ko kuba Juste ari gufata amafaranga ya Sarongo ntacyo byari bitwaye ariko nk'umupasteur ariko zeke uyu munsi wa none uzi ko wowe wihanje kuri Sarongo kumuvuga ukagwa amahoro Juste rero impamvu ubona agi afata inkoni pa agafata inkoni umuntu akubita imiyaga tetuwize umuntu muzima akubita imiyaga none se niba ari imiyaga akubise wabwo ni baza umve nyine ngewe ahubwo ndashaka kumuhugura baza umve ndashaka kumuhugura bibiliya ijambo ry'Imana uhereye mu itangiriro ukagira mu byahishuwe ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro mwinshi wo kutwigisha rero ngiye mbwire Juste noneho ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana ya aratinyuka navuga ngo kiriya ni cyanditswe cyo mu isezerano rya kera ngo naza n'irishya ariko pasiteri muzima ahubwo ubundi warehe pasiteri oya cyane wowe se ubuwanze baza wumve se umwana umaze kwiga kantuze batisimu ubwe ntabwo yasubiza kuko Juste yasubije mu kiganiro nabonye niba ari kuyobokamo niba ari ku rugero niba ari hehe kirazira kikazirizwa pasite ntaka ni cyanditswe ahubwo yakaba yavuga kuko nta kintu na kimwe Yesu yaje gukora iki Yesu yaje gucungura twebwe abari mu isi ibyaha byacu n'ibyacumitiwe yashenjaguwe ku bwacu ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro mwinshi wo kutwigisha no kutumenya no kuduhugura hanyuma Juste rero ntakwiriye gusubiza inyuma ibyanditswe bye baza wumve icya kabiri kugira ngo nemere ko Juste yasabye imbabazi Juste nazo kera wowe ubwawe wicaye aha mugomba kwerekeza mukerekeza kwa Revera Pasteri umuvugizi wa DPR umushumba mukuru mukavuga muti twakuvuzeho bikomeye narabivuze ko icyo nacyo ari ikiraka ikiraka reka nkubwire iriya zina nta muntu urivuga ngo nabi ngwagubwa amahoro kubera ko nta mavuta uba wikoreye ikintu mbese ni nko kugonga igikuta cy'iyi nzu ni nko kugendwa kubita umutwe ku gikuta kuri urugi icyo gihe urugi rugusubiza inyuma wowe ugaha ukababara urugi rugakomeza ari rwa rundi umunsi wagiye kuzisaba sabe sabe muhamagare none hasi muhamagare mu kiganiro nta kibazo gihari muhamagare sabe ni inshuti yanjye aremewe nta kibazo gihari oya yakubwiye ko Claude ashaka kubona atari wowe ari nabyo Juste yagukubitiye banza wumve Juste rero ntazigera abona mpamagara Sarongo kuri kamera ngo ndashaka umuceri oya ntazabibona wowe ugwa mu ibanga umuhera mu gikari amaze ibyumweru bingashye reka ndikubwirira ahangaha wowe na Sarongo umwe murimo ni umukomisiyoneri wundi reka mbaze nkubwire urabona ni ndaba umukomisiyoneri baza wumve Sarongo afite ibye akora byemewe n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ni imyemerere nyigwa mirongo itatu na karindwi itegeko nshinga Claude afite ibyanjye nkora mu myemerere yanjye yemewe n'itegeko nshinga ingingo ya mirongo itatu na karindwi buri munyarwanda wese afite uburenganzira mu myemerere mu mitekerereze no mu mikorere ko tubona ubangikanye imyemerere
ubibwirwa n'iki bambibone ubibwirwa n'iki inkunga za Sarongo banza wumve se jiste zakire oya inkunga za Sarongo ntavugana nawe je kwa poto jiste banza wumve jiste isabiye inkunga aha nange nawe turi mu kiganda banza wumve se jiste isabiye inkunga ku gitike azisaba Sarongo hanyuma ko yongo atazisabye Sarongo kare we wazimusabiye ahubwo inde inde wow yo oya yo Sarongo yabivugiye ku Gasaro TV ntaranamenya irivanirizima ariko zica mu biganda yemera uva sandira yera mubajije ati mucuti wawe yongwe kafunzwe witeguye kumusura Sarongo asubiza nk'umunyarwanda aravuga ati umugabo wese yafunze umuntu wese ufunze ntabwo ari byo kwishimira urabyumva si ibyo kwishimira ahubwo icyambere nuko umusura na support yari kenewe yariyo yose yego aravuga ati ntanje nka Sarongo na supporting wabyumvise neza twa tutaravugana rero Sarongo ni umunyarwanda utekereza nkuko na utekereza ahubwo itandukaniro wowe ufite kujya guhiga ibirayi nawe ufite inzira higiramo ibirayi burumwe wese afite imihigo ye ahiga ariko kandi mwese mugizwe n'umwe bw'abanyarwanda dusoza dusoza aba cameraman batubwiye ko iminota yagwiriye kandi oya nta kibazo nibo batuyoboye yego dusoza ikiganiro baremewe kubera iki nka pasteur iyo ubonye umupasteur mugenzi wawe yifuje yego nkunga yego ziturutse mu bindi biganza wenda batemera kimwe kubera icyo ukiramo imbaraga kugira ngo izo nkunga zakirwe n'uwo mupasteur cyagikomeshakira iki banza wumve nkubwire icyambere uyu munsi wa none tubonye abantu benshi Sarongo yubakiye amazu yego afashije abana b'abanyarwanda kwiga duhere kuri uriya mwana witwa Karyuri Karyuri abakwa Sarongo mu rugirwe hari hari abapasteri bari batuye muri kariya gace nta wigeze agira Karyuri imbabazi Sarongo yafashe Karyuri amugira umwe mu bana be uko afata rameka yabyaye nikafata Karyuri ntabazi nyine ya publicity ikoze neza cyane rwose ati ikindi cya kabiri uzakora ikiganiro reka turebe nori iki kiganiro dukoze aho kugira ngo shimwe cyangwa kugira ngo we bagushime kuko uvugiye rubande nyuma uraza gusanga Sarongo bamuvuga neza dusoza bari buvuge ngo ze cyangwa we n'amatiku yawe ari mate Sarongo kurushi neza uretse gato wowe binazemo dusoza nka pasteur n'iyo kangura abandi kuyoboka wowe nuhagare muri icyo cyuho ngo ubikore nk'umukozi w'Imana niba abandi batara reka maze kubwire ze cyangwa inkunze guca imigani nuko mbuse se uramusasenguzi utavuga yaya bambuza ugana wibabye gusa banza umbese amaboko atareshya ntaramukanye we nta kintu wibereye oya oya nyiriho banza umbese nyine banza umbese niyo mpamvu ubona urabona hano haparitse jipe hari hari ivatiri hari hari doriya nirava indi ni vigo dore ngiziri hariya mu buryo bwe cyangwa se ubundi urumva rero amaboko atareshya ntaramukanye mfite ububasha bwafasha babiri batatu ariko kandi icyo gihe kindi buriya Sarongo nawe Imana yamuhaye oya kubgaye maboko ukuri kujya muri bazi twahabwa wagikore baza uvese Sarongo rero yagwaye kiraka reka yo kubwiza ikaze tivara singigise ampaye kiraka cyo kwamamaza si ubucuruzi se nagwa wagikora ariko se abantu mwe yabaye muti si televiziyo se dusoze ubu bagwaye kwamamaza ni wakamamaza ntibakwamamaza ntago baramo icyo kiraka ariko wagikora none se ko nabonye nawe usiye oya banza wese wagikora none se ko nabonye nawe wagikora nti wagikora umva byaterwa n'ibyo ari byo oya nta byaterwa n'ibyo ari byo zo cyaro twabonye wihana uyu munsi wa none tukwirukanye muri industry yo ku mihanda genda uje ufata mu rusengero barimo barabwirizamo ufata amakorali ntuzongeye kugaruka mu biganiro byo ku mihanda kubera iki wihanye kuvuga ku bantu kuko ejo utazagwa muri uyu mutego ukawusubira muko utazongera kwihana ni nka wa mwuka afashe juste bane ubwo hanzeho niyo mama bye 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 mwese ikaze tv mukoze subscribe agasaro kiranuka urugendo tv Carlos tv zamuka umugambi w'Imana urakomeje urakomeje umugambi w'Imana bajye ku mugambi w'Imana impanuro impanuro ni technique inzozi zacu inzozi turorota iri joro turorota agakiza se agakiza kago oya Karosi twarose n'ubundi kuri Karosi TV barayizi iyo barayizi ni cyamamare hanyuma rero umugisha w'Imana bari namwe sandara sandirine ako
ariko rero buri gende kwibwira ngo mushiki wanjye uri mwiza rwema kaza ntera imijugugu ariko rwema ariko hanyaze cheri rwema natangaje ko waseseye ah reka seseye amasegonda rwema natangaje ko mugi ataraduhamagara ngatwicaze ahantu perezida w'umukene ntabaho utwese abo ku mihanda barayira ba Cloude ba mutabazi bande yande dukeneye invitation ya rwema tukamwimika tukamwimika niba ari atayibyo supermanager aragira ati nitegwe guhamagara abantu bose bo ku mihanda nkabicaza muri hoteli ya Serena nkababwira ikigenderewe rero kubwiye rwema ari wowe na supermanager turategura amatora kuko niba president ashoboye kutwicaza ngo tumenye tumubwiye tuti rero dushingiye ko utanga ibitekerezo inkoko niba umugisha mwese rwema yabyumvise munyarwanda navuze ngo mbwire gito cyanjye cyundi yumvireho